Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti k'imbwa mukunda amagufa naho twe tukayazira naguhakane. Imbwa irayisubiza iti impamvu duhekenya amagufa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama amagufa se kandi nabanyashakaho iki? Ingwe iti genda ujye wirinda amagufa, inyama nzajya nziguhahira. Nuko iremera birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti umuja n'icyo akora, abana banjye ngabo ujye ubanderera, nimpinguka ubanzanire bongo, ninjya guhiga usigare ubarinze, unabakinisha boye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufa uhekenya ritazanyicira abana. Imbwa iti nzagenza neza uko ubishaka. Ingwe iramukana umuhigo iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yayisigiye inakinisha ibibwana. Ingwe ihingutse ihimbwa umuhigo iranayibwira ngo izane abana bongo. Imbwa izana ibibwana, kimwe kirabwagaguza gihaza igisubizayo izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu. Ingwe irishima cyane.